Mu myaka ya kera mu gihugu cy'Ubushinwa hari umugabo w'umumonko yarakuze yari umusaza. Yari umugabo w'umunyabwenge ku buryo abantu bamuganaga bakeneye inama z'ubuzima ndetse n'ibibazo bitandukanye by'ubuzima bafite. Umunsi umwe abasore babiri barikoze bajya gushaka inama kuri uwo mugabo w'umumonko wari urimo akora ku buryo bugaragara ko yarakuze. Barahageze batangira gucocorana babwirana bati banza ugende, n'undi ati banza ugende umubaze nanjye ndagukurikira. Ariko byaje kurangira baganiriye basanga bose bahuje ikibazo, bafite ikibazo kimwe. Baragiye bose barinjira baramubwira bati nyakubahwa, turashaka inama, turashaka igisubizo cy'ikibazo dufite, twese twumvisha tugihuje. Baramubwira bati dufite ikibazo cy'akazi kacu, ese twakareka cyangwa twakavaho dore akazi kacu katuvuna, tugakora tuvunitse ndetse n'igihembo kikaba gitoya. Umumonko arabitegereza abaha igisubizo kigizwe n'amagambo make cyane. Yarababwiye ati akazi, abanza yasubiramo ati akazi, arangije arenzaho ijambo rivuga ngo ni igikombe kimwe gusa cy'umuceri. Hanyuma arababwira ati muhaguruke mugire urugendo rwiza. Ariko abasore babiri ntibasobanukiwe ibyo ari byo, baragiye bageze mu nzira batangira kubiganiraho. Bageze mu nzira batangiye kubiganiraho, uwa mbere ati njye ndakeka ko yashaka kuvuga ko akazi icyo dukorera ari ifunguro rya buri munsi, ariyo mpamvu yavuze ati agakombe gato k'umuceri. Undi wa kabiri aramusubiza ati nanjye ndemeranya nawe, nubwo ko yashatse kuvuga ko akazi dukora ka buri munsi igihembo tubona ari ibidutunga gusa. Ati umuntu akora kugira ngo abone ibimutunga, nta kindi akorera. Barakomeza bagenda basa naho baganira ariko batebya, bagera aho gutandukanira. Umusore wa mbere yaragiye ageze ku kazi atanga ibaruwa isezera akazi, aragenda ajya mu cyaro iwabo ku isambu atangira guhinga, aba umuhinzi mworozi ukomeye, ndetse ibicuruzwa bye biramenyekana kubera ubuhanga yagaragazaga muri ubwo buhinzi, ndetse imbuto yagurishaga ku masoko zari zifite ubwiza kubera yazihinganye umuhate ndetse n'ubuhanga bujyanishijwe n'igihe bari barimo ndetse n'ikoranabuhanga ryari riri icyo gihe rijyanye n'ubuhinzi. Umusore wa kabiri nawe yaragiye ageze ku kazi, we ntiyasezeye, we yakomeje akorana umuhate, akorana n'ingufu nyinshi cyane. Ku kazi yarakunzwe ndetse intambwe ku yindi batangira kumuha poromosiyo, atera imbere ku kazi, ava ku kazi gasanzwe kuba umukozi usanzwe agera no kuri pozisiyo ya manager. Arakomeza rwose agera ku bushorishori bw'akazi, aho yabaye umuyobozi ukomeye muri icyo kigo yakoreragamo. Ku bw'amahirwe bongeye guhura hashize imyaka 5, bose barakize. Umwe yarabaye umuyobozi ukomeye muri kampani ye, ndetse n'undi yarabaye umuhinzi mworozi ukomeye uzwi na benshi, kandi bose bafite amafaranga bigaragara ko bagafashe. Baraganiriye bati urahora akomeye, ndakwibuka duhurira kwa musaza watugiriye inama, ndetse nanjye ndakwibuka rwose, bisa naho twahuye ejo bundi. Baraganira ati ndabona warabaye successful mu buzima, warateye imbere, n'undi ati ndabona warateye imbere. Ati se ngo uriya musaza yashaka ko dukurikiza inama yanjye cyangwa iyawe? Nabyo biganiraho babiri igisubizo. Bose bari bahawe ijambo rimwe cyangwa igisubizo kimwe, ariko uburyo babishize mu bikorwa nibyo byatandukanye. Umwe arasezera akazi, undi akomeza akazi. Umwe ajya kwikorera, undi akomeza gukorera abandi, ariko bose birangira bageze ku ntsinzi, ya ntsinzi abantu bose baharanira, abantu bose bifuza. Baravuze bati reka tujye kubaza wa musaza tumubaze icyo yashaka kuvuga mu gihe yatubwiraga ngo agakombe k'umuceri konyine. Baragiye bageze kwa mumonko wari ushaje cyane, bigaragara ko none amaze no gusaza cyane. Baramubwira bati mu myaka 5 ishize twageze hano turi abasore babiri, tuje kugisha inama niba twarika akazi kacu cyangwa twagakomeza, ndetse kugira ngo tubwire n'icyo twakora. Ati wadushubije ijambo rimwe gusa, ijambo rivuga ngo agakombe k'umuceri, ariko hagati aho ntitwasobanukiwe. Buri wese yaragiye akora ibye, kandi twese turabona twarageze ku ntsinzi. Bati nyakubahwa, turashaka kumenya icyo watubwiraga mu gihe watubwiraga iryo jambo agakombe k'umuceri. Turashaka kumenya niba warashaka kugira ngo dufate inzira y'umuntu wa mbere y'uwa mbere, cyangwa dufate inzira y'uwa kabiri, harimo iyo kureka akazi cyangwa gukorera abandi.
Wa musaza n'ubundi yarabitegereje arababwira ati itandukaniro mu bitekerezo. Icyo yashakaga kuvuga abaha icyo gisubizo ni uko yavuze ati mwese mwakiriye ibintu bimwe ariko icyo mutandukaniyeho ni ibitekerezo, uburyo mubona ibintu. Abasore baranyuzwe bumva ko koko gutandukana mu bitekerezo aribyo byatumye umwe agera ku ntsinzi n'undi akagera ku ntsinzi ye. Gutandukana mu bitekerezo si ikintu cyo kurwanya, ahubwo ni ikintu cyo guha agaciro kuko gituma habaho variyete z'ibintu byinshi bitandukanye, hakabaho ubwiza bwa buri kintu kandi buri kintu cyose kikaba gihishe ubwiza bwacyo utasanga mu kindi. Ari ukwikorera ndetse no gukorera abandi byose bifite ubwiza bwabyo kandi byose bikagira n'ibibi byabyo, ariko burya byose biterwa n'icyo umuntu akunda cyangwa icyo yashyize imbere, kandi byose bishobora kugeza ku ntsinzi ndetse no ku buzima umuntu wese yifuza kubamo. Dore isomo muri iyi nkuru. Burya mu buzima uko tubona ibintu tukabifata nibyo bigena ibyo tugeraho mu buzima. Burya ntugakore ikintu ugikora kubera ko ushaka kubona amaronko gusa, ahubwo ujye ugikora kubera ugikunda. Iyo ukoze icyo ukunda bituma ugera ku ntsinzi igihe cyose byagutwara. Ntukizirike ku kintu udakunda, ntuzizirike ku kintu wumva ko kugikora bikubera umuzigo cyangwa umutwaro, ahubwo ujye ukora ikintu ukunda wumva gikunyuze. Nk'uko umusore umwe muri aba yasezeye ku kazi undi akagakomeza. Uwasezeye ku kazi yagakoraga kamubangamiye yumva kamubereye umuzigo, undi agakorana umutima wihangana ku kazi ke, ariko bose byarangiye bageze ku ntsinzi. Burya mu buzima jya umenya guhitamo neza, uhitemo ibijyanye n'amarangamutima yawe ndetse n'ibyo ukunda mu buzima, kandi jya wumva ko icyo wakora cyose wagera ku ntsinzi mu gihe wagikoranye umutima wirekuye, umutima ushaka, umutima ukunze. Iyo wakoranye ikintu umutima utagikunze, burya nta kabuza ntushobora kugera ku ntsinzi cyangwa mu bushorishori bwacyo. Isomo ry'ubuzima. Burya mu buzima bwa buri munsi tugerageza byinshi, ariko bya bindi dutangiye kugerageza tukumva bisa naho twari twaratinze kubikora, burya niryo geno ryawe, niyo pashoni yawe. Jya rero ubizirikana kandi ubyizirikeho, nta kabuza uzagera ku ntsinzi, uzagera ku nzozi zawe abandi bantu bose barota. Ubuzima nuko bugenda. Nakwibutsa gukora subscribe kuri iyi channel ya Kanguka Rwanda. Iyi channel tunyuze ibiganiro byagufasha kuvugurura no kwivugurura, ukaba umuntu mushya ndetse ukabasha kumenya iby'isi nuko isi igenda. Byose ni ubuzima. Mugire ubuzima bwiza.